mfite imodoka mfite inzu mfite biki mfite biki ejo umukobwa yaza agasanga bya bintu ntibihari akaba yajya kwirahura ariko kandi hari n'umukobwa uri akavuga ngo iwacu turi abakene ngomba kuvizira Jean Paul kubera uburyo mubona ndabona ko ashaka kuba afite ibintu aho kugira aze gushaka aje kubaka urwa kaje gushakisha uranyibukije Kongere tubasuhuze abadukunda kandi gukurikira Vanti Motivations mu biganiro byacu bitandukanye isi n'ubuzima aka kanya rero tugarutse kugira ngo dukomeze igice gikurikiyeho cy'ikiganiro twari twagiranye kurushize na Jean Paul mugenzi wanjye ngo twaganiraga ku burere mboneza bitsina tugira ngo dushake igisubizo duhora twibaza mu buzima bwa buri munsi niba biboneye cyangwa hari icyo bitwaye gukora imibonano mpuzabitsina babonye ishitwa abantu kubona ishingiro ryabyo ariko kandi tunareba n'inyabune nyabuzima z'imibonano mpuzabitsina z'uburere mbonezabitsina aho kameramani yizere ko atandebye atankameye mu kanwa aho twabonye ko abo bakundana bagomba kuba bafite iyo mibonano mpuzabitsina ikwiye kuba hagati y'abantu babiri bafitanye urukundo ruzima rurwanya bombi kandi bikwiye kubaho kandi abantu bafitanye ubwisanzure bwa bombi hari ububahane ariko kandi hari n'ubwirengere bwa bombi ibyo kandi dusanga kugira ngo bishobokeye niyo mpamvu umunsi twagarutse kugira ngo turebe ese ko hari uburere mboneza butsina kandi bikaba biriho abantu bikwiye gukorwa n'abantu bazima ni icyo ubundi kiranga ubuzima ibyo tugiye kureba twabonye ko imibonano mpuzabitsina ari igikorwa kizima gihimbaza ubuzima ibyo twarabibonye gikorwa n'abantu bazima kuba gikorwa n'abantu bazima bazi ubuzima bwacyo kugira ngo rero umenye ubuzima bw'ikintu hari igihe bigusaba kurebera mu birango by'icyo kintu nk'abanyarwanda muzi ko tugira indangagaciro marya ni zirindwi uvuga ngo iyo ubonye umuntu afite iyo ndangagaciro tuvuga ati uyu muntu ni umunyarwanda agaciro ke ni akanyarwanda niyo mpamvu no kugira tubone ubuzima kandi na Jean Paul araza kudufasha gutsesengura izi ndangagaciro icyenda neza tubibonera mu ndangagaciro icyenda indangagaciro ya mbere ni urukundo indangabuzima icyenda ari zo gukunda mbere ibyishimo amahoro uburambukirwe ubugwa neza ubuntu kwizera abandi kumenya ukureshya ndetse nasha kwifata urukundo ruzima ni iki Jean Paul urukunda mbere urukunda mbere harimo ijambo urukundo twavuze hakazamo na mbere urukunda mbere rero abantu bemera Imana nibo bahita babyumva neza ni urukundo nk'urw'Imana mu by'ukuri uvuga ngo ni urukundo ruhera mbere y'ineza rukageza na nyuma y'inabi nta mupaka urukundo Imana yadukunze rero ni urukundo adukunze tutabiyisabye idukunda mbere yuko dukora neza yuko dukora ugushaka kwayo ikomeza kudukundana nyuma yuko tubaye abanyabyaha yuko ducumuye urukundo rwa ni kwegeze mbese nta mpamvu rugira n'urukundo rero urukunda mbere ruza mu gikorwa cy'umuntu mpuzabitsina mu gihe icyo gikorwa cyabaye hagati y'abantu bakundana kwa kundi twavugaga ariko urwo rukundo rukaba ntacyo rushingiyeho ntabwo ngukunda kubera ko ngushaka imibonano mpuzabitsina kubera ko icyo gihe haba hari irari ntabwo ngukunda kubera ko ubasha kungurira ikanzu itukura kuri sevarande noneho nanjye kugira ngo iyo kanzu yimpe wishimye nkwemerere ko dukora imibonano mpuzabitsina donko ni urukundo rudafite icyo rushingiyeho na gitoya nyine ndamukunda kubera ko nawe ankunda ndamukunda kubera ko nkwiye kumukunda yakosa yagira gute noneho yanyima ndakomeza mukunde ntabwo tuzakora imibonano mpuzabitsina kubera ko ari bumpe cyangwa se nanjye muhe kugira ngo akomeze ankunde se nk'uri kugura urwo rukundo urukunda mbere ni hahandi urwo rukundo aho ruri ntago imibonano mpuzabitsina ishobora kurubera imbogamizi niba itabayeho ngo ruveho cyangwa ngo niba yabayeho rukomere ni urukundo nyine yabaho itabaho urwo niwo rukunda mbere urwo rukunda mbere ni indangabuzima ariko kandi tuzi ko n'abakora imibonano mpuzabitsina bayikora bagamije kwishima bimbaza ubuzima n'abakora ubusambanyi ababivuga n'abavuga ko baba bagamije gushimisha ubuzima gushimisha ni yo mpamvu abyishimisha kugira ngo rero abantu batandukanye ko
hariho bari gukora igikorwa imibonano mpuzabitsina mizima n'imibonano mpuzabitsina gusambanya uretse bya bindi twabonye hejuru ni gute ushobora kubisobanura ubihuje n'izi ndangabuzima turi kugenda tuganiraho kuko twabonye ukunda mbere ibyishimo amahoro n'ibiki byose mbona uvuga ngo indangabuzima ya mbere y'urukunda mbere twari tumaze kuyivuga ko iyo mibonano yabaho itabaho niba koko mufitanye urukundo ruzima iyo mibonano mpuzabitsina ntagiri iri burubangamira sibyo se uvuga ngo uri muzima b'abantu bakundana barabazima niba uri urukunda mbere nyine ruhari sibyo se abantu batandukanywe nuko imibonano mpuzabitsina itabayeho nuvuga ko ntago ari bazima icyo ni icya mbere noneho ibyishimo nabyo abantu bakundana kugira ngo bishime koko n'intego y'ubuzima tubayeho kugira ngo twishime sibyo se nuvuga ngo niba iyo mibonano mpuzabitsina ari igikorwa gihimbaza ubuzima niba ndi muzima nuvuga ngo imibonano mpuzabitsina iboneye dukoresha aho kantu ikwiye kuba ifite intego yo gushimisha ubuzima guhimbaza ubuzima mu gihe ubusambanyi bwo waba ufite intego yo gushimisha umubiri sesa umubiri ni igice kimwe cy'ubuzima usambana abashimisha umubiri ariko ukora imibonano mpuzabitsina abahimbaza ubuzima bwose nuva mu mutwe we harishima mu mutima hakishima kubera y'amarangamutima si byose urukundo rwe n'amarangamutima si byose roho ikishima si byose n'ubwe ibice bye byose by'ubuzima bikishima ntabwo ari igice kimwe cyishima ari umusaruro w'amarangamutima sesa muzima utuwe n'urukundo ruzima so gukunda no gukundwa birasanzwe ndetse ni nawo ntego y'ubuzima sibyo iyo ukunda biragaragara haba mu magambo yawe no mu migenzereze yawe sibyo ngira ngo akanya uhamagaye abantu bamubwira ngo ufite umukunzi akubwira yego cyangwa yego umubaza ubibwirwa n'iki iyo abimbwira ndabibona n'ibyo ankorera binyereka ko nkunda kubera ko urwo rukundo aho ngaho urarubona ibyishimo rero hano ku ndangabuzima y'ibyishimo uvuga ngo ubundi iki gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ntago kibe kuba intandaro yo kubangamira abandi cyangwa kubuza amahoro kubera ko amahoro n'ibyishimo ubundi biragendana ahari ibyishimo haba ari amahoro si byose ntago ukwiye gutuma umuntu abaho yumva ko nta mahoro afite kubera ko ari kwishinja ko yakwimye ukaba utishimye no ugomba kuba wisanzuye ari kugaranira n'ibyo byishimo bya mugenzi wawe ugaranira kubungabunga amarangamutima ye kandi ikindi kubungabunga amarangamutima ye cyangwa se kwakira amarangamutima ye bitandukanye n'uko icyo gikorwa cyagezeho nubwo ari kimwe muri byo ni uvuga ngo niba yagaragaje ko ashaka gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ntabwo ndi bumwite umusazi tuvuge nk'umuntu ufite imyemerere ya kirokore simbizi ni urugero ntanze barokore ntibanyumve nabi imibonano mpuzabitsina ni icyaha cyangwa se n'andi madini niko yababwiye si byose ni nkugaragariza ko nshaka gukorana imibonano mpuzabitsina nawe winyita umusazi kuko n'unyita umusazi uraba ubangamye amarangamutima yanjye kuko ni amarangamutima niba dukundana koko bya nyabyo ngomba kwisanzura kugeza ubwo nkwerekana amarangamutima yanjye yose ariko kandi abantu bibuke ko izi ndangabuzima ni iz'ubuzima bwose muri rusange twari turimo tuvuga ku byishimo ubundi bavuga ko ibyishimo bibaho kuvuga ngo ibyishimo byo kubaho bikomoka mu gukunda no gukundwa bikemera sinzi niba uri kunyumva uri kuvuga ngo iyo ubashe gukunda ukanakundwa bikemera urishima si gusa mu rukundo rw'umusore n'umukobwa no mu buzima busanzwe ngira ngo iyo ufite inshuti ni uko uba uzikunda nazo iyo zigusubiza urwo rukundo rusange urishima biremera si byo iyo muri gusabana n'inshuti zawe kubera ko mwese mwakundanye wakunze bagukunze ibyo byemeye bituma ugira ute bituma wishima ariko iyo bakubuza kugaragaza urukundo rwawe bakagutwika ubwoba cyangwa isoni cyari irangamutima risanzwe ari urukundo gihinduka umururumba ibyo bakubuza ugatangira kubikabiriza no kubikora bwishwa kuko nyine baba bari kukwereka ko hari ibintu biri aho ubundi iyo bakweretse ko ibyo biri ibintu ari ibishitani cyangwa ari ibizira wumva muri kamere muntu hazamo amatsiko y'uko ibyo bintu bihishe ibyo bintu ubundi badashaka gushyira bimeze gute ugatangira kujya gupfa unyonguza ikintu uvuze mu kanya numva neza baba mu rukundo kandi ruzima rugaragaza amarangamutima yarwo neza kandi mu gihe
bukanubaha amarangamutima ya mugenzi rwarwo bukayafasha kugaragara aho kuyapfukirana niba neza kandi mu gihe niki bango tume niba dukundana dushagura tugahoberana kwashaka tukanasomana ariko ntago tuzahorera mu kiriziya winjire muri amuryango nangije muri uduhuriyemo hagati ngo tugiye gucakirana ngo turi gusomana no neza kandi mu gihe so hari urukunda mbere n'ibyishimo rero ukunda amahoro abaki abahinda cyane rwose ibyishimo ya gatatu byishimo tubivuyeho tugeze ku mahoro kubera ko hari urukunda mbere n'ibyishimo amahoro abagira ukumva ko hari uruherekane bigenda bifubihana hano uvuga ngomba gukunda mbere kuko ntacyo ushingiye iyo wakunze mbere ugakunda ukunze umuntu byanyabyo urishimye iyo wishimye amahoro agira gute arahinda kandi ukirinda ko umuntu yabuzwa amahoro n'icyo gikorwa so ariko uzi wateye umukobwa inda nina kabura amahoro cyabyishimo nibigihari ya ariko biba byumvikana byumvikana so biba byumvikana ko hari umuntu mukuru aharanira amahoro abungabunga umubano mwiza we n'Imana nawe ubwe nabandi ndetse nibindi se rukuvuga ngo kugira ngo ya mahoro abeho nuko hagomba kuba hari umubano urukunda mbere ruzana ibyishimo rukazana amahoro rushingira mu mubano ugirana n'iki ni soko y'ubuzima ariwe Imana umubano ugirana nawe ndetse n'iki kindi ndetse n'abandi n'ibindi so nuko ngo rero afite urukundo ruzima igikorwa cy'imana mpuza bikina sicyo gikwiye kuba intandaro yo kubangamirana amahoro twakomeje Jean Paul tugize kurambukirwa iyi n'imibonano mpuza bikina ibaye bukumye bigenda bite bibuza amahoro kuko iba yakozwe n'abana n'abasazi batazi icyo bakora ari nabo bagashoza ntambara n'ubusanzwe intambara mu buzima busanzwe zizangwa n'abana n'abasazi cyanze bikunze n'abana n'abasazi bashoze intambara umuntu nyirizina umuntu mukuru ntashobora guteza intambara ahoraho abungabunga amahoro uvuga ngo either uri umwana cyangwa uri umusazi niyo mpamvu habaye intambara niba utari umwana ntuwo musazi urakunda mbere wishime ugira amahoro ifite amahoro rero ayo mahoro leta kugeza kuburambukirwe uburambukirwe ni ijambo risobanura ubundi kumenya gutegereza si byo se wibuke bya twavuze ubushize by'ubwubahane ubwirengere n'ibindi byubahane niba nkundana n'umurokore nakomeje kuvuga ijambo burokore bihangane sindi kuvuga abaprosi cyangwa iki nundererwamo tuzimo ubwo burokore si byo se niba uriya muntu dukundana idini rye cyangwa imyemerere ye itamwemerera gukora imibonano mpuzabitsina ataragenda ngo rya dini rimushakanyishe n'uwo bashakanye muri we nyine akaba ari uko afite ibitekerano bimwereka ko gukora imibonano mpuzabitsina ari uko umuntu abyemererwa yanyuze imbere y'Imana njye utabyemera gutyo tugahura niba kuko urwo rukundo ruhari ngomba kubimwubahira nkemera gutegereza wa munsi tuzajya nyine imbere yari ya mategeko y'amadini yabo n'ibiki ubwo nibwo burambukirwa icyo gihe uyu ufitemo urukunda mbere ufite ibyishimo ufite n'amahoro uremera ukarambukirwa nyine ugategereza bya bindi umukunzi wawe ari kuguha icyo gihe ruba ruhashe so ni kuvuga ngo iyo ibyo ngibyo nyine utabifite wakomeje kuba umwana cyangwa umusazi niho usanga haje urugomo mu mibanire y'abantu urukundo rwawe uteye umukobwa inda uramwihakanye amategeko akazamo ntsejeko akazamo cyangwa ejo umukobwa akuramo inda kubera ko wamwihakanye akaba adafite ubushobozi bwo kurera wa mwana bigatuma rimwe na rimwe abantu banakoresha iki hari ikintu hano abantu bakwiye kumva mvuga ngo abantu bakoresha ibikingira ngaruka nkingurira cyaha si byose nakubwiraga biriya bintu by'udukingirizo by'ibinini by'iki biri gukingira ingaruka ariko biri gukingurira icyaha kuko icyaha cyo ntago bagikingiriza ariko icyaha ni mu mboni y'uwemera kuke ngo icyari icyaha nk'ubyemera nk'icyaha kuko niba wemera ko ari icyaha imbere y'Imana warangiza ukabikora bwijwi ugakoresha agakingirizo ese ukoze imibonano mpuzabitsina cyangwa urasambanye ikizakubuza amahoro rero wakingiye ingaruka ukingurira icyaha harimo amategeko y'umuco y'idini n'ay'igihugu nubwo iki gikorwa kidakwiye gushyirirwaho ibihato umuntu muzima ufitemo uburambukirwe kumenya gutegereza ntaho ashobora guhurira n'ibirinda basa umunsi mwahurirahe nabyo urumva mwahurirahe nabyo urukunda mbere rurahari ibyishimo amaro n'ibiki n'ibiki niba ari kukubwira ati ngiye sinabikora ntarajya mu rusengero n'ibiki cyangwa ku murenge n'ibiki n'ibiki ukemera gutegereza ukarambukirwa tuzamutera inda
si byo se ngo agiye kuyikuramo amategeko aze bagire gute iyo wara ubucukubiri no guhubuka ukiyongera nk'ubugwa neza utagira gukisha make no kwemera abandi uko bari uko bari nibyo navugaga niba nyina afite imyumvire ya kirokore uramwemera nyine niba mvuze oya ni oya kandi urabimwubahira ni yego ariko kandi umuntu agira ubuntu tugeze ku ngingo y'ubuntu indangabuzima y'ubuntu ariko butari bumwe bavuga iyo bavuze ko kanaka agira ubuntu ubuntu twe tuvuga ni bwa bundi babavuze iyo basomye ku mutero bakagira bati umutero uracyafite ubuntu aryoshye ni ukuvuga umuntu araryoshye so bivuze ko iyo ufite urukunda mbere ukagira ibyishimo ukagira amahoro ukagira kurambukirwa bikwemerera kuba umuntu ufite uryoshye uburyoshye uburyoshye koko umuntu amaze kuryoha rero bigenda ahita none batangira kwizera abandi ahereye kuwo akwizera abandi yo sindi ndangabuzima aha ahereye kuwo akunda ntamwime akaryoshye akeka ko kumutega iminsi ngo agapfundikiye gatera amatsiko ariko kumwibikira bira bitekerano byinshi nabyo bijya bituma abantu nyine bagwa muri ibyo si byose ukamwima nyine erega ikiko cy'umuntu ko nkabaza ko ari cyo guhimbaza ubuzima ni ugusangira akaryoshye ntabwo uzakamwima kubera ko watekewemo ko ngongo gapfundikiye gatera amatsiko kumba ujya kugapfunduza ahandi bijya bibaho kubera kugira ngo mwereke ko mukunda nuko mwifataho nkamwima ariko wa undi ntabwiye ko mukunda we nzamuha apfundureho none ibaza wa undi ufite ubu burambukirwe wategereje najya gupfundura agasanga agafuniko karajegajega ni nko gufashaho kapfunduwe kera wakundanye n'umuntu w'imyaka 8 amubwira ngo njyewe ntabwo dushobora gukora sex ngo bimeze gushya na gito ariko agahora afite amakuru ko ajya gusambana ahandi ntabwo mvuga ko ajya gukora imibonano mpuzabitsina ahandi ariko agiye gusambana iherezo ry'uwo mubano ryaje kurangizwa n'uko umukobwa yatwaye inda atatewe n'uwo muhungu kandi yaramubikiye agapfundikiye none hari n'abagira amahirwe iyo nda ntigaragare bakagera kuri wa munsi nyine ariko akazamenya ko ko gapfundikiye bageze mu buri bamaze gusinya za mpapuro z'amategeko n'imirenge n'ibiki none agatazamo imanza rero ariko wa wundi nawe wimwe kukaryoshye niba ko kari muzima ntago bizamuteramo kujya kukavumba ahandi ngo nuko yakimwe ahubwo yizera impamvu sesa impamvu hawe urazizera niba wandi utari umwizerwa nakazi sesa urumva ko we icyo gihe we ikibazo si we rwose yarayihanganiye ikibazo nticyabaye ubu ni umuzima busanzwe n'abantu mukundana haranira ko impamvu ya kidobye basi zave ku wundi ntive kuri wowe niba mugenzi wawe atakumva emera impamvu atari kukumva oya emera impamvu akubwiye oya naba ari umuntu muzima azakumva donc bizaba ari amahire ariko nanaguhemukira no hari n'igihe hano hari n'igihe akubaha sibyo akubaha uramusabye araguhaye none yamara kuguha hakaba hari igitekerezo kikurimo ngo ubwo mpaye ngo buri aha n'abandi kubera ko akubashya guhaye nabyo bikaza kudubya umubano uri kumva ikibazo cya kwa kudakura kwa kutaba mukuru ati ubwo mpaye atahabwa uri asa mpaye adaha n'abandi icyo nabyo ari abakobwa babigwamo ari nayo mpamvu bahitamo kujya kugapfunduza ahandi kuko baba bakeka ko nibamara kugapfundurira bahita babwira ati mpaye kandi jawe n'abandi kumenya rero ukureshya nabyo ni indangabuzima y'ingenzi ihesha agaciro isangira akaryoshye kuko igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kidasaba guca mu nzira zo kwirarira no gukora iyo bwabaga ngo ugaragare uko utari maze biguheshe akaryoshye byanditse nakubwira ngo abantu ntibakirambaze baratereta urumva wabona iyi nkweto gutya niba uri kureba ikiganiro burya jean paul agira inkweto ukampamagara kugira ngo uzeje nduyambaye runaka abone ko hari icyo ufite nawe aguhe abashe kuguha hari n'abana kumenya ukureshya hari n'igihe umukobwa ashobora kuza kugusura ukajya gutira ibintu ushyira mu nzu ukaba wajya no gutira amakesi y'inzoga muri botike muturanye agasiga aguhaye ejo uranyibukisha hari umukobwa uraza kumumenya kubera ko niwo muri karitsiye ariko ntabwo niwe umuvuga izina uwo mukobwa iwani muri karitsiye nanjye kuvuga ngo ariya kwitara ntabwo mpavuze batamenya uwo ari we yari umukobwa ewani nyine wiyumva wumva ko nta musore muri karitsiye ushobora kumureka ariko ushobora kumwigerezaho noneho hari umutipe wo ku Ruyenzi
yagiye hanze amaze kujya hanze asigira inzu ye umushuti we nyine bari bazanga ati inzu ndayigusigiye nubona umukiri uzayigurisha njya guturumva ibirimo ibintu byose no yateretanaga na wa mukobwa nyine urumva rusizi kamonyari mu intera no akaza kumusura muri yanzu akamubwira ko inzariye ibintu nk'ibyo banje bakora ubukwe direct wandi kuva bamenya ko zakoze ubukwe nta meza ne byasabye wa muntu rero biza kubanga ngombwa kwagaruka mu Rwanda abasora muri yanzu asanga rutipe asanga none yari asize inzu n'imodoka asanga yanzu ntiyariye n'imodoka ntiyariye tayari divorce ubu rutipe yasubiye ari akucyaro kwisuka urumva kutigaragaza ukuri niyo bavuga ngo kwica ubuntu numva ry'umukunzi wa mugabira ibiyaga by'Imana cyangwa umusezeranyo bya mirenge utangira nakara ko kwishima ni uguhema ubukomeye kuko ari byo biviramo bamwe kwiyahura iyo batahuye ko byari ukwirarira cyane n'ibya kagasore ngo gakunde karongo ni nkuru urumva uwo mukobwa wenda yagize ubutwara asubira kuri karitsiye nyine afata isuka ariko abandi hari uwimanika da ya so niyo mpamvu rero bari bagomba kumenya ko urukundo rufite intego ari urugamije gushaka kubaka urugo aha gushaka byo kubaka urugo atari urugamije gushakisha aha ibyo baburiye iwabo mera ko nabyo bibaho ugasanga umukobwa rwose wabo yiryamira ku kirago ariko igitumye ashaka gushaka no kugira ngo azaryame kuri matara y'umusore nasanga atayifite ati gushaka ntibibiriho hajeho gushakisha pastor nkunda amwita Dr. Paul Rutayisire Rutayisire ndahenda mwese kuno gati mwabakobwa mwe ibintu mutari kubona ku basore mu ngano muri kujya kubishaka mujye muza mu bishaki mu basaza nkatwe uko zimwe twabikoze so ariko hano tuvanemo brag hano hano harakomeje kubera ko hari umusore uza akakwirariraho akakumvisha ko afite ibi bya mirenge kutamenya ukureshya kutamenya ukureshya akisumbukuruza akakwereka kugira ngo umukobwa nkunde nuko nigaragaza gutya na gutya mfite imodoka mfite inzu mfite ibiki mfite ibiki ejo umukobwa yaza agasanga bya bintu ntibihari akaba yajya kwirahura ariko kandi hari n'umukobwa uriya akavuga ngo iwacu turi abakene ngomba kuvizira Jean Paul kubera uburyo mubona ndabona ko ashobora kuba afite ibintu aho kugira aze gushaka aje kubaka urugo akaje gushakisha uranyibukije hari umukobwa twigeze duca muri izo nzira zo gukundana ariko twari turi mu ntera zitandukanye nyine tutabona umwanya wo kuganira cyane ariko we mu biganiro byose nkumva we arashyiramo kubaka urugo nkamubwira ati rero se mukobwa ko mbona ukiri muto nanjye ko nkiri muto ngishakisha amafaranga ntarayabona kuki wumva icya mbere ari ugushaka kuki wumva ko twakubaka urugo aka kanya nkamubwira ati rero ndagukunda pe ariko niba ufite gahunda yo kubaka urugo aka kanya nkaba ntarayigira njye nakureka ukagenda byabaye intambara ikomeye mu ndende bo uranyanze birakomeye ranguteye indobo ndakwanze ariko njye najyaga nsesengura imibereho ye ubuzima yakuriyemo ubwo abayemo nkabona nyine ko ashobora kuba ari kubiguterwa na pressure yo kuba ashaka nk'umuntu wo kumuza amarira umuntu donc hari ibyo ari gushakisha muri uwo muntu ashaka gushaka nkagerageza nyine gukarumya situation kumugenza gake gake maze mukure muri iyo mudu yo guheranwa n'agahinda k'imibereho abanza zanzamuke tujye twapanga ibindi ariko biranga ubwo afata uwo mwanzuro wo kuvuga uti okay ubwo ni indobo nteye bita byumvikana neza agatireka da ntaga ni indobo nguteye ngenda gukunda ahubwo ndikubwira ibintu by'ukuri niba ngukunda birumvikana ko ntabwo nshobora kwemera kuguta mu murwobo bya bindi baba babeshyanya mu guteretana ngo no hasi twaharyama ngo hari urukundo byose birashoboka ngo ibiri by'umwe ngo byarya babiri no ibyo baba babeshya njyewe rero sinzi wenda niba aricyo kizatuma nkererwa mushaka simbi ariko njyewe ngerageza nyine kwigaragaza uko ndi nk'uko turimo turabivuga nageragezaga kumwigaragaza uko ndi yansura uwo munsi ntari burye saa sita nubwo tukabwirirwana twembi yansura ndi burye ibishyimbo n'ibyo yansura naryamiriye wenda ntari ntakoropye nibyo nyine ukonde no kuvuga ngo ntabwo wowe wari wifitemo ya spirit y'agasore katira oya nta nizongera rwose ukonde niko nigaragaza nantu ko mbameze noneho bidateye kabiri yashize nk'ukwezi naje kumva ngo yashatse umugabo arampamagara abimbwira ngo ati rero abanyarwanda murananiye none nahuye n'umunyamahanga ahita nkunda tayari twarabishoje okay
uko ari mu rugo akagerageza kumvugisha nyaho za se bimeze bite nonza kumaza ati none se ntago wabonye ko ibyo nakubwiraga byari ukuri ko ngiyewe ntaragira ubushobozi bwo kuba navuga ngo ngiye kuzana umugore w'umuntu tubana nk'umugore n'umugabo ubwo bushobozi ntarabona mushango nyine ngo nagiye nabibona pe ngo ubumeze neza ngo nta kibazo kugira ngo byabindi ngo none se kugeza ubu biracyameze neza eh kuko nta minsi ishize ubu biracyameze neza ngo kubera ko buriya ariko nanjye nyine mfite amatsiko yuko bizakomeza kubera ko burya nibwo umuntu yakubwira ngo ibiryo umwe ngo mwabirya muri babiri ngo reka dango ariko n'umushyitsi ngo hari rya basura cyangwa se yaba n'inshuti y'umugabo yamubwira ngo niyo yamubwira ngo si impari akamubwira ati ntacyo ndasanga madamu uwo muntu niba ari n'amazi yo muri bumuhe nturi bumuhe asanzwe ya robine ushobora kuyateka iyo ni gaza cyangwa ni amakara ushobora kuyagura ati kuko naje gusanga bya bintu ambwiraga ari ukuri ntabwo ati oke ntiwumva se noneho ariko arangije anshyiriramo akantu arambwira ngo ariko Jean Paul nawe uba wiriza ngo n'amafaranga uhembwa ntabwo ati mpembwa ngahese ngo ibihumbi 800 ku kantu ngasesenguye nsanga we yambonagamo ibihumbi 800 we ntago yambonaga kundi kumwigaragariza tutambona ko nyine yarashakishaga ntago yashakaga gushaka nigeze kare nkubaza ngo ko ibyo byose nyine byangirika iki kiganiro twagikoze kubera ko tubona ko muri sosiyete turimo nyarwanda by'umwihariko iki kibazo kirahari ikibazo kirahari cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina nabi ibi donc imyanya ndangabitsina nabi cyo kutagira ubumenyi ku burere mbonezabitsina hakorwa iki none bo wenda reka mpere kuri iki nahe twari dusorejeho cyo gushaka no gushakisha abantu bakwiye kumva ko gushakana ari inzira y'ukuri ifasha abo bantu babiri bashakanye gushakana ibyo umwe atarafite cyangwa se gushakana iryo terambere ujya gushakisha ibintu mu muntu ahubwo agenda ushake atari ugushakisha mufashanye cyangwa se mufatanye gushakisha bya bindi mu buramwe bwo kubuzima icyo nicyo cya mbere ubwo butumwa urubyiruko rukwiye kurwumva byanze bikunze icya kabiri bituri kuvuga by'uburere mbonezabitsina twebwe nk'urubyiruko niko turi kwivuga kuko ibihe bindi iki kinyejana nkuna kuvuga ko ari n'ikinyejana cyacu kiri mu biganza byacu kandi bizi initiative turakwa zifashe kugira ngo tugerageze kukirokora gitandukane n'ibyashize twebwe urubyiruko niturebere ku ngiro yacu tubanze kwisuzuma ubwacu twe kurebera uburere mbonezabitsina mu bandi tuvuga ngo ababyeyi bacu se ko batari babufite ko bitagenze gute ko byapfapfanye wowe ubwawe ku giti cyawe banza wihereho urebe ingiro yawe muri uburere mbonezabitsina urebe uko ubigenza none wowe ubwawe kuko ntacyo wahindura ubundi wotahindutse wowe ubwawe umwe nawe ubwawe wa kabiri n'abacu ba gatatu uryo utyo nuko tuzagenda uko ibiseko bigenda biha ibindi twubaka uwo muco diye natwubaka uwo muco yego so twaganiriye byinshi twagarutse ku ngingo zitandukanye aho twaganiriye ku ndangabuzima ubanza ko iyo kwifata ariyo twari tugeze ahari tutarayikomerezaho ni nayo izi bizingatira buriya izi bizingatira bizakugarukaho mu kanya nagira nibutse abantu twarimo twatangiye tuvugaho mu gice cya mbere cy'ikiganiro donc birangijwe n'izi ndangabuzima turimo tugenda tuvuga ibigiye gusozwa n'iyo kwifata ubumenyi ndangabitsina n'ubumenyi abantu bakwiye kugira kandi bakabugira bumva n'impamvu bari kubugira atari ibyo kugira ngo abantu bose bajye kwishora mu mibonano mpuzabitsina ntabwo turi kuvuga ibingibi kugira ngo wowe musore utureba wowe mukobwa wowe rubyiruko umeze gute ujye kwishora mu mibonano mpuzabitsina ahubwo ni ukugira ngo umenye uko wita ku buzima bwawe kubera ko roho nziza itura mu mubiri muzima umubiri muzima rero ni uko umenya kwitwara so tuzi ko imibonano mpuzabitsina iyoborwa n'umurego ngengabuzima w'igitsina witwa gushyukwa sibyo umuntu muzima rero agaragirwa n'igitsina cye ntabwo aba umugaragu wacyo ariyo mpamvu iyo umurego ngengabuzima ureze mu bunyurane bw'inyabune nyabuzima y'imibonano mpuzabitsina indangabuzima yo kubasha kwifata igaragaza ubuzima cyangwa ubusazi cyaba bya nyir'ubwite turi kuvuga ngo iyo murego
ndangabuzima uzamutse udafite ubushobozi nyine bwo kwifata mu gihe biri ngombwa ngo ubashe gukontrola ayo maranga mutima bigaragaza ubusazi bwawe nawe ibyo byabayeho cyangwa ubuzima bwawe nyirizina tune mpamvu rero ukwiye kumenya ko icyo ibyo bintu biba hagati yawe n'umuntu mufite n'urukundo mufitanye ubwisanzure mufitanye ubwubahane kandi mushobora kwirengera ibibaha byose ukamenya kandi ko ari igikorwa kigomba kuba hagati y'umugore n'umugabo hagati ya gabo ni igikorwa cya gabo na gore iyo mvuze umugore n'umugabo ni washaka kuvuga igitsina gabo na gore ntabwo ari gabo gabo cyangwa gore gore ibintu biba buri munsi ugasanga n'abahuje ibitsina n'ibishyi byose abanyarwanda bavandimwe ntabwo ari ibyacu ariko urimo urumva neza ubushize twatangiye tuvuga ko ingaruka zo kubura uburere mbonezabitsina ari sexualité irresponsable ariko umaze kumva neza ushingiye ku byo twaganira ubushize nibyo tuganiriye ubu nibyo dusorejeho urumva ukuntu ubu burere no butanga umurongo wa sexualité responsable kandi ubu burere bushobora guca aka kajagari kagaragara mu bitsinizo ndaziteganyijwe ubwo busambanyizo sida n'ibiki ariko iri kubitangira iri kubitangira abantu bumva uri gushira isoni utangiye no so niyo mpamvu rero dusaba nugira amahirwe yo kugera kuri iki kiganiro ukagikunda usangize na mugenzi wawe ibituganiriye ni ingirakamaro ku buzima bw'abantu benshi babyemera ariko si ngombwa ko duhatira abantu kumva ibintu nk'uko tubyumva so rero tubashimire mwebwe mudahwema gukurikira ibiganiro byacu kuri Vanti Motivations njye nari Crazy G ndi kumwe na Jean Paul Habineza Simple A umuhungu Habineza wa Butamana yandi menshi maze n'ayandi abantu bagenda banyita uko bishakiye uko bambona reka dushimire Sadie kuri kamera dushimire na team ngari ya Vanti Motivations Valence Nobera na Roho n'abagabo turabakunda cyane ibintu byacu nakagaruka bye.